Mwongeye kwirirwa amakuru ki meze neza murakoze cyane turagira ngo dutangire igikorwa cyacu cyatuzanye uyu munsi nkuko mubizi uyu munsi ni umunsi mukuru mpuzamahanga wahariwe amashyamba ubwo ku bufatanye na Biocor ndetse na Unicopagi muzi ko dufite imishinga idufasha harimo na Trokere baje kudufasha kwizihiza uyu munsi mukuru muri kano kagari kacu ka Gahurizo. Niyo mpamvu rero tugiye gufata uwo mwanya kugira ngo tuze kwakira abashyitsi ndetse banatuganirize igikorwa kiza kugenda neza. Bafashe twakire abayobozi b'imidugudu harimo umudugudu wa Kintama, umudugudu wa Kintare, wa Gasezo, wa Mizirikano, Nyarwotsi ariko Nyarwotsi hereye mu kagari ka Rugerero. Turaza kwakira abayobozi b'amatsinda 16 akorera muri iyo midugudu nabo badusuhuza aho bari. Kwakira rero na coordinateri uhagarariye umuryango wa APS mu kagari kacu nawe abasuhuza. Dufite n'umufashamyumvire rero nawe ushinzwe kurengera ibidukikije muri kano kagari nawe yabasuhuza. Ubwo rero turaza kwakira na Fande nawe adusuhuze. Mugira umutekano. Murakoze cyane. Nanjye turi kuvugana nitwa Emmanuel Hategekimana, abenshi tumaze kumenyana abankorera Unicopagi. Turi kumwe hano n'umuyobozi wa Biocor yahaguruka akabasuhuza. Kwana murava imbere kandi tubeho neza dufite umutekano, isuku n'imirire myiza turwanya corona. Murakoze cyane ndabashimiye. Amazina yanjye ni Ange Imana ishimwe. Usanga ni umuyobozi nshingwabikorwa wa Biocor. Nkaba ndi kumwe nanone n'uhagarariye Biocor imbere y'amategeko. Akaba nawe yahaguruka akabasuhuza. Muraho. Kwana murava imbere kandi tubeho neza dufite umutekano, isuku n'imirire myiza turwanya corona. Murakoze kugira ngo nakaho ariko karagenda kagabanuka. Nitwa Marabuke Dominique abari ngiye uhagarariye Biocor imbere y'amategeko nk'uko umuyobozi amaze kubivuga. Murakoze cyane rero haza kubaho umwanya wo kugira ngo tuganire tubasobanurire neza tubivuye imuzi impamvu yo kuba turi kumwe aha ngaha n'icyo bifasha ndetse tuzaza no kubaha gahunda ndende y'imyaka 4 dufitanye namwe yo kugira ngo habeho kubaho iterambere rishimangiye kandi rishingiye ku bukungu dufite nk'abaturage ba hano Nyaruguru, nk'abaturage bakikije Nyungwe, kandi nanone ishyamba rikabungabungwa neza rikagira umutekano rikazana ubukungu ku baturage, tukaya n'abaturage bihaza mu biribwa kandi babona ibyibanze mu buzima. Nibyo rero byatuzinduye kandi ashimira Emmanuel cyane ugiye guhuza ibiganiro biri bibera aha ngaha. Ariko tuzaza no kujyana n'umwanya kugira ngo tunarebe namwe ibyo mukora hanaho n'indi gahunda yo kugira ngo abantu baganire. Ni ibintu nyine bikorwa mu bufatanye. Ubufatanye ni iki? Ruvuga ngo nta muntu n'umwe ujya wigira, buri muntu wese afatanya na mugenzi we kugira ngo babashe kugira aho bagera mu rugendo rwabo rwa buri munsi. Muraza no gusanga rimwe na rimwe hari igihe mumbona n'abaturage nabohoze mbonamo hariya mu minsi ishize turi kuba kuri televiziyo y'u Rwanda barimo basobanura ibyo bagiye bageraho bishingiye ku mutungo kamere no ku mutungo igihugu cy'u Rwanda gifite. Niyo mpamvu rero aha ngaha iyo tuje n'ubundi ingabo idutera mu bitugu ni leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda rero ikanyura mu kigo yashyizeho cyayo gishinzwe iterambere. Hano mpamvu aha ngaha dufite umuyobozi ushinzwe guhuza abaturage ndetse na parike y'igihugu ya Nyungwe. Nkaba nawe namuha n'umwanya kugira ngo basuze kandi muramuzi cyane kuko amaze igihe kinini akora aha ngaha ndetse natwe twaje aribo baduha ikaze. Murakoze yakwa umuyobozi twabaha umwanya. Dukorana murava dutere imbere kandi tubeho neza dufite umutekano, isuku n'imirire myiza. murakoze cyane. Nitwa Karegire Norbert
ngira ngo abenshi turaziranye hano, ntabwo ari ubwa mbere duhuye kandi nta n'ubwo ari nabwo bwa nyuma. Ni umukozi wa pariki y'igihugu ya Nyungwe ushinzwe guhuza ibikorwa bya pariki n'abaturage, by'umwihariko abaturage bo mu murenge wa Kivu cyangwa akarere ka Nyaruguru. Turakorana umunsi ku wundi. Nkaba nishimiye rero kuba uyu munsi ndi kumwe namwe, kandi n'ibirori byabereye mu mahumbezi nk'aya ngaya turabikesha kuba duturiye iri shyamba kimeza rya Nyungwe. Banyakubahwa rero abaturage hano hari ibyo bateguye kutugezaho cyangwa kubagezaho kugira ngo dukomeze turyoherwe n'uyu munsi mpuzamahanga wahariwe amashyamba. Murakoze cyane. Sogokuru yitwaga Zakariya Shebashi. Iyo twajyaga guhinga tugiye guhinga inyamaswa yarushaga yaduteraga icumu. Niwe yabiteraga ubwo rero nimba yakubwiraga ati genda ujye guhinga, kubwiye nimba ari ingurube cyangwa ari icyo ukajya hari ukayitega ukayidunda izindi nzogera nimba zadaraga. Mu gihe zambaraga rero inzogera y'ingurube niyo ko ari ingurube, wumvaga ko imbwa igenda uko inzogera igenda, ukamenya inyamaswa yavumbutse iyo ariyo. Ubwo rero nanjye narahingaga, ariko baravuga ati ishyamba nimureke ishyamba n'umwisho. Maze kuba ati ishyamba n'umwisho turareba tuti koko wabwira ngo ishyamba tuza mu ntazabigwemo twakemura tukabaho neza nk'uko umugenzi wanjye yavuga. Ubundi niba ajya mu ishyamba ntabwo ageraga utagize icyo uzanye. Ubu rero twagiye muri leta y'umwe aravuga ati nimureke guhiga, nimureke guhiga genda tuzagera tumara cyangwa tugere ku bundi twarahigiwe twarabiretse. Murakoze. Twahize ikintu cyitwa inzovu, data yitwaga Ruvugazinanirwe. Inzovu tukazihiga, twamara kuzihiga tukazica, tukarya inyama, tukanezerwa, tukamererwa neza, abana bakamererwa neza. Iyo twamaraga kuzica rero, kuyica twishe inka nyinshi cyangwa n'ebyiri, ubundi twatangiraga tukasira tukavuga uko amacumu uko twaziye. Ubu rero sigomba kubakinira cyane, ubundi twamaraga kuyica tukavuga iyo zacyanye naratongoye nanone, ino ziramenya ziragiye zirenze ibikwagwa ndeba ibikondo byarinda nanone, ino zigeze ku rwese rwamisabera ume rwese amapinze amabugu makazapfana imirindo nanone. Umagacumu kamwe Ruvugazinanirwe, umakani kamwe Ruvugazinanirwe. Mitende nyakiyaza umukobwa wa Iriyaza kiri cyara mu keso nanone, kiyamugo yawahize ku kayira, urabera umwana wajya gahundo zaguhera uwawe akanyama nanone. Ushobora mukamuhamara bakuzagikeza ngo bamukikagizagikeza cyangwa bari koko cyangwa bari koko cyangwa hey kana kukosa kama kwa bitabye kukosa kama kwa kikwanza ubusanzwe nkaba ndi umuyobozi nshingwabikorwa wa Beyekoro. Ndagira ngo nsobanure mu buryo bwimbitse impamvu twahuriye aha ngaha. Ubu ngubu mfite mikrofone, hari umuntu ushobora kuba atari kuri kuvuga, harimo amashanyarazi. Agahita bavuga ko amashanyarazi hari ahantu yaturutse ikantarange, ariko ubu ngubu iyi mikrofone ndi gukoresha no kubera iyi Nyungwe tuturiye. Kubera ko Nyungwe itanga 70% by'amazi dukoresha mu gihugu cyose cy'u Rwanda. Amashanyarazi dufite mu Rwanda arenga 95% yose aturuka ku migezi. Yani magambo n'ingomero leta y'u Rwanda igenda ishoramo imari, none izo ngomero zikaba zatanga amashanyarazi. Murabizi ko Rukarara dufite ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, hazubakwa n'iya kane ndetse n'iya gatanu. Ibyo ngibyo rero nibyo bifatanyiriza hamwe. Niba dufite n'urugomero kuri Ntaruka, hari abantu bigeze bagera mu majyaruguru, none ubundi Ntaruka tukajya burana na Ruhondo, n'ubundi ayo mazi n'ubundi afitanye isano n'ipariki y'igihugu ya Nyungwe, iyi ngiyi mubona hakurya ahangaha duturiye. Iyo uri kureba neza usanga amazi ajya mu gice cy'uburasirazuba bwa Nyungwe yerekeza mu mugezi wa Nili, noneho amazi agana mu burengerazuba bwa Nyungwe akerekeza mu mugezi wa Kongo. Icyo bivuze ubushakashatsi bwa hafi bwagaragaye mu minsi ishize, icyo gushaka kuvuga ubushakashatsi buheruka bwagaragaje ko isoko ya kure ya Nili ituruka muri pariki y'igihugu ya Nyungwe. Mu yandi magambo, iyo turi kuza ahangaha tugafata umwanya
tukicara tukavugana tugatekereza tukaza mu mvura. Bamwe mwabonye ko mwageze hano mwagiye munyerera, ntabwo turimo dukora ubusa, ahubwo turimo turategura ejo hazaza h'Abanyarwanda, ejo hazaza h'Afurika, n'ejo hazaza h'isi yose. Uko ayo mazi ndi kuvuga ni nayo n'ubundi akomeza akajya no muri nyanja zitandukanye hirya no hino. Ngenda njya mu bihugu bya kure, njya muri Amerika, nageze muri Aziya, ngera mu Burayi, ibihugu nta mugabane n'umwe kuri iyi si ntarageraho. Ariko hageze n'ubundi usanga n'ubundi isi n'ubutaka n'ubundi buri mu nyanja. Ariko kimwe mu bigize ya nyanja tuvuga n'ubundi ni ukuvuga ngo n'amazi ya Nyungwe n'ayarimo. Icyo ndi gushaka gusobanura rero uyu munsi waduhuje ni umunsi wo kugira ngo turebere hamwe ni gute dushobora kubungabunga ishyamba rikagira umutekano, ibinyabuzima birimo bigatekana, ariko nawe umuturage uturiye parike y'igihugu ya Nyungwe akagira ubuzima bwiza. Mu yandi magambo, iyo niyo gahunda dufite, ni nayo tuzakomeza gushimangira tunashyira mu bikorwa. Rero niyo mpamvu rero Bayokoro nk'uko nabivuze n'ubundi ni umuryango washyizweho kugira ngo n'ubundi ushimangire izo gahunda. Ariko kugira ngo bikorwe dufite inkunga duterwamo n'umuryango mpuzamahanga witwa Troquet ndetse n'uwitwa JOA cyangwa se Just Overseas Aid, aho abaturage bo mu birwa n'ubundi aho navugaga ni ikirwa kiri hagati y'Ubufaransa ndetse n'Ubwongereza bakusanyije amafaranga, n'amafaranga atari makeya, ni amafaranga ageze kuri miliyari na miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda yo kugira ngo azafashe mwebwe abaturage ba hano Nyaruguru ndetse n'Abanyamagabe kugira ngo tubashe kubungabunga iri shyamba tunakemura n'ibibazo mwari mufite. Mu yandi magambo rero, uyu ni umushinga uzamara imyaka 4, kandi umuntu wese uzagaragaza umurava n'umuhate n'ubushake mu kubungabunga iyi parike, ari amafaranga azamugeraho, ari ubukungu buzamugeraho. Ariko nanone nitujya tubivuga uko nguko, nibibe inshingano zanyu bwa mbere, kugira ngo mwumve ko nanone kuba mubikora ari mwe ba mbere bifitiye inyungu kuba mubungabunga Nyungwe. Kuko nubwo uwo mujyaneza atanze amafaranga, ariko yibereye iwabo mu Bwongereza, yibereye muri Amerika, yibereye hirya no hino ku isi. Ariko wowe muturage uri hano, iyi Nyungwe niramuka yangiritse, niwe wa mbere uzabanza kugira za ngaruka zatewe nuko ishyamba baryangije. Iri shyamba mureba aha ngaha, hari n'abantu bahoze barivuga, ryahoze rifite inzovu nyinshi cyane. Hari umuntu wigeze kuza mu Rwanda mu 1973, mu gitabo yanditse yahamije ko yabonye amagana y'imbogo ahitwa Kuwinka, ni mu gice cya Nyamasheke, ariko hano muri Nyungwe. Aha ngaha abantu bageze ahitwa za Cyabarimbuzi, abaturage mu minsi ishize ku Nkingi bahamije yuko hari inzovu bigeze kubona hano ku Nkingi hakurya aha ngaha muri Nyamagabe. Byerekana ko rero kuba umuntu azi ubu ngubu muri Nyungwe akabura inzovu, akabura imbogo, yaje kugira ngo azibone, ni igihombo gikomeye no kuri mwebwe abaturage ba Nyaruguru. Mwumvise mu minsi yashize ukuntu parike y'igihugu y'Akagera yigeze kwangizwa. Imaze kwangizwa, intare zishwe n'abaturage bari baturiye Akagera muri za Gatsibo na za Nyagatare. Intare zirangije bamaze kuziroga, intare zirapfa zose zirashira. Hari inyamaswa zabagamo zishwaga inkura, nazo baraziroze barazica zose zirashira. Zimaze gushira, uko byagenze mu minsi ishize, leta y'u Rwanda yafashe amamiliyari irangije ijya kugura inkura n'intare hirya no hino ku isi, kugira ngo byibura icyanya cy'Akagera cyongere kuba icyanya gifite inyamaswa za ngombwa zikenewe. Ayo mafaranga akoreshejwe na leta ashobora kuba ari kuza akubaka n'ibindi bikorwa remezo bindi bishobora kunganira n'ubundi ibyo leta imaze kubaka. Ariko kubera abantu bahemutse kera bakangiza, ubu habaye igihombo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, bitewe n'uko abantu batakoze ibyo bagomba gukora mu gihe cyabo. Mu yandi magambo, icyo bishatse gusobanura ni uko igihe cyose abantu bangije ibinyabuzima, birangira abaturage bari baturi aho ngaho aribo bagize igihombo. Niba ubu ngubu muri Nyaruguru mufite ibigo by'amashuri byinshi, ni byiza, ariko wasanga nanone iyo abantu badahiga cyane, hari ibigo nanone bishobora kuba byaramaze kwikuba kangahe ibyari bihari. Bivuze ngo rero hari na gahunda abashakashatsi bari kugenda bakora ku bufatanye na leta, ku bufatanye n'imiryango mpuzamahanga, no kugira ngo harebe ukuntu hazanagarurwa za nyamaswa zari zarakendereye zishwe n'abantu. Ariko none uko zizagarurwamo, amafaranga azakoreshwa mu kugira ngo zize ni amafaranga ari kuba yakoze n'ikindi gikorwa. Ariko murumva ko abantu bahize baraduhemukiye. Bivuze ngo rero ikigenderewe ni ukugira ngo dushishikarize abantu kumva ko ishyamba ari iryabo, bagomba kuribungabunga rikagira umutekano, ntihagire n'umuntu uryangiza. Kuko nanone hari igihe usanga hajemo ibibazo by'umutekano mukeya, ushinzwe ingabo araza kubivugaho.
ibyo ngibyo nanone rero abaturage bagomba kuba aba mbere mu gutanga amakuru kugira ngo hatagira umuntu wangiza ishyamba ariko hatanagira nanone n'inyamaswa zigenda zipfa kubera ko zishwe n'abaturage. ari niyo mpamvu mwumvise ko mu minsi ishize twahembye umuturage witwa Nzamutunimana Innocent mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Buruhukiro mu kagari ka Kizimyamuriro aho yabonye ifumberi yaje imusanga iwe mu rugo, noneho abandi noneho bajyaga bajya kuzihiga muri Nyungwe bakamara n'iminsi bazihiga, ahubwo we arayifata arangije ayikiriza RDB, turangije tujya kumuhemba tumuha inka, ubu afite inka ubu ngubu mu minsi iri imbere igiye kubyara ajye akamirwa amata. Bivuze ngo rero iyo ungabunze ikinyantege nkeya nawe n'Imana yakugororera. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ubu ngubu intozi zitabayeho, imisarabanye itabayeho, ibikeri bitabayeho, abaturage bamwe bakicwa n'inzara. Hari umuntu bati biterwa n'iki? Ni ukubera ko nta muturage n'umwe muri Nyaruguru ujya ufata igihingwa ngo afate intangangabo y'igihingwa ajyane ku ntangangore y'igihingwa, byose bikorwa na bya binyugunyugu n'izanzuki ndetse n'izanyoni. Bivuze ngo rero n'inyoni yaza ikaza kona ntabwo ugomba kuyica, ahubwo bayikabukira kubera ko n'ubundi mu buzima bwa buri munsi nawe gufitiye akamaro. Izi ntozi mureba, ibi monye mureba, imiswa mureba, nigenda mu butaka ikagenda igacagagura imizi igakora icyo bita intungabutaka, none mwe mwahinga mukeza. Mane magambo mwe muhinga hari ibindi binyabuzima biri munsi y'ubutaka bitanagaragara biba biri kubakorera akazi kanyu kugira ngo muzabone ibyo kurya. Ariko rero niyo mpamvu ngira ngo ubu ngubu haho gahunda kugira ngo mubyumve mubisobanukirwe neza. Rero uyu munsi rero kugira ngo ducunguze uburyo umwete, ni umunsi mpuzamahanga wahariwe noneho kubungabunga amashyamba, aho noneho rero ku rwego rw'isi abantu bavuga ngo kwita no kuvugurura amashyamba ni inzira y'imibereho myiza y'abaturage. Bishatse kuvuga iki rero? Niyo hari amashyamba yasenyutse habaho igihe cyo kugira ngo noneho abantu bagire gute bayavugurure. Uko kugarura rero inzovu, kugarura imbogo muri Nyungwe bizaba ari ibikorwa byo kugira ngo tuvugurure rya shyamba. Kuba leta yaragaruye intare ikagarura inkura muri pariki y'Akagera kwari kugira ngo tuvugurure ishyamba ry'Akagera. Kuvugurura ishyamba rero ntabwo bivuze buri gihe gutera ibiti. Gutera ibiti nabyo ni kimwe mu bishobora kuba byakorwa, ariko no kugarura inyamaswa nazo zangombwa ni kimwe mu bikorwa biba byatuma ishyamba rivugururwa. Urugero muri Nyungwe ubu hari icyatsi cyitwa umucifu kirimo kizamuka cyane kikagenda kiniga ibindi biti, none ugasanga ibiti bimwe ntabwo byabonye urumuri rw'izuba bikagenda bipfa, ugasanga ahantu hamwe nta n'ibiti bigihari. Kiriya cyatsi rero buriya cyaribwaga n'inzovu. Kuba inzovu rero zarashize byatumye icyatsi kira gute kiba cyinshi cyane, bituma kigenda kiniga ibindi biti. Niyo mpamvu rero twita yuko inzovu n'imbogo ari abenjeniyeri b'ishyamba, kubera ko aho inzovu ikandagiye ni hahandi igenda igaserura bwa butaka ikavunjura ikanatuma none na cya kindi cyari nk'umucifu none nacyo cyeyukaho bigatuma cya cyatsi cyari cyaraheze hasi kizamuka. Ikindi none nuko inzovu iyo yakandagiye iba iri kugenda ibagarira ishyamba, kandi none iyo iriye ibyo kurya imbuto ntabwo igugora mu nzovu riba burundu, ahubwo igenda ikwirakwiza imbuto binyuze mu mase yayo. Bivuze ngo rero nibo bahinzi b'ishyamba dufite, nibo bavuguruzi b'ishyamba dufite ziriya nyamaswa nini. Niyo mpamvu rero tujya gufata icyemezo cyo kugira ngo hagaruke nanone n'intare, inyamaswa z'indya byatsi zari zatangiye kuba nyinshi cyane, zaba impara zaba imparage zaba nyinshi cyane. None rero kugira ngo icyanya kibe kimeze neza nuko inyamaswa z'indyanyama n'indya byatsi zigomba kuba ziri ku kigero runaka gikenewe. Ubwo rero nuko ngo iyi ndya byatsi rero ziza kwiyongera mu Kagera zikaba nyinshi cyane, byari kurangira zire bya biti byose bigashira hakahinduka nk'ubutayu. Kugira ngo rero hagire ikintu gikorwa byasaba ko tuzana intare kugira ngo zizajye zirya za ndya byatsi kugira ngo zizigabanye, none tugire icyo nakwita uburinganire mu bijyanye n'icyanya. Niyo mpamvu rero uyu munsi mpuzamahanga rero ni umuze kugira ngo nanone turebe ukuntu turinganiza cyangwa turebe ukuntu tuvugura amashyamba, noneho rero habe uburinganire hagati y'ibiti n'inyamaswa, noneho kugira ngo ubuzima bukomeze kugenda neza. Rero nagira ngo rero mbifurize rero umunsi mwiza wo kubungabunga amashyamba no kubavugurura, ariko nanabifurize yuko mwagira ubuzima bwiza buzira umuze, ariko nanabifurize n'ubukire, mbifurize n'ubukungu bushingiye ku bumenyi bwanyu bwite. Ko ubu ngubu ugiye tuvugana nanjye ndi umwana wa hano iwanyu ahangaha mu ntara y'Amajyepfo, kubera ko nanjye ibyo nagiye nkora n'ibyo nagiye ngeraho byashingiye ku bumenyi nagiye nkura no ku ishuri. Ubwo nagira ngo ntange n'ubuhamya ku rubyiruko n'ubutumwa ku rubyiruko. Urubyiruko rwiga rwagombye kuba ruza rukagira ibibazo rukemura mu baturage. Dukeneye ko twebwe turi kugenda dukura tubyara abana baza bagakemura ibibazo bimwe abakurambere ababyeyi babo bari bafite. Iyi rero ni imishinga abantu bagenda bakorana kugira ngo tuze byiro tugire ikintu dukemura. Rero mbwira n'urubyiruko rwa ahangaha ko rugomba gufata iya mbere rugashyira n'imbaraga mu kugira ngo rwige amasomo ruyumve neza kandi ruyashimangire.
kuko jewe ibi ni ibintu nize ndi gushyira mu bikorwa uko nabyize haba mu mashuri abanza haba mu mashuri yisumbuye bikomeza mu cyiciro cya kabiri cya kaminuza cyo twita lisanse bikomeza muri maîtrise none bikomeza no muri doctora ndabirangiza kandi nkafite imyaka 35 tuvuga ngo rero ntabwo tuba tugomba gukererwa mu mikorere no mu migirire na hacu kugira ngo dufashe igihugu cyacu gutera imbere bishingiye ku bukungu bishingiye ku bushobozi n'umutima mwiza n'amaboko y'abana b'Abanyarwanda. Murakoze ndabashimiye. Nitwa Shumbusha Theogene nahoze ndi umuhigi. Wiga iyo kuri abantu nubwo baba barimo bakurusha imyaka ariko uri mukuru. Mu mateka yanjye nabyukiye ku nyama za pariki z'inyamaswa zo muri pariki ya Nyungwe. Data nicyo nabyutse anyigisha aho kugira ngo anyigishe ibindi bintu bizanyigira akamaro runaka. Nabyirutse anyigisha ishyamba njya guhiga. Twahigishaga imbwa birangiye tukaza n'imitego tugatega anyigisha imitego yose y'ubwoko bwose. Ubwo igihe kiza kugera noneho nza kuza kubona abakangurambaga RDP birangiye ubwo ngubwo uravuga ati wowe urabona uko ibintu bimeze hariya ahantu muragenda mukahurira n'ibibazo cyane iyo mukubitanye n'abagaride bakabafata bakagenda bakabakatira mugafungwa ingo zanyu zisigara zifite ibibazo abana banyu batagaciro baranyigisha birangiye bati hari n'igihe wikanga umugari tukagenda igiti kikakwica kikagukomeretsa ugasanga ugiye kurusha leta nta na mituweli ufite wiga mu mibereho y'abahigi nta muhigi ujya utezwa imbere n'ura mushinga w'ubuhigi kera bakibikora twarabikoraga tugenda no kubivamo twabonye nta musaruro urimo kuko twarakoraga tukagenda tukazana amafumbire tukazana ibisawu tukazana ibiki tukagurisha twamara kugurisha n'ubundi ukarya inyama uwo munsi ukarya ubugari wamara kurya ubugari ukagenda ukanywa urwagwa uwo munsi ukaza wasinze amafaranga akaba ararangiye cyo kuza ukarya inyama iminsi 2 wareba nta mbuto y'ibirayi ukwemo ngo ugende uhinge ejo bizakuteza imbere ukasanga n'ubundi uri gukora ubusa. Noneho harimo n'abatazi icyo byakoraga nubwo babibonye gutya kuko no mu baturage hari abatazi umwuga twakoraga bayonaga uko nguko tugiye kubitanga ku mugaragaro twerekana ko ibyo bintu twayamanitse twabivuyemo. Iyi mubona niyo bita inzogera. Iyi nzogera yadufashaga akazi k'ubuhigi dukoresheje imbwa. Urabona iyo twabaga tugiye kubyura imbwa kubyura inyamaswa imbwa twambikaga inzogera ariko mu gihe tutagiye gukora ubuhigi twakoraga icyo bita kubereka kandi tugashaka nk'utwatsi tugashyiramo kugira ngo akakano katikaraga gutya. Iyo twabaraga kugira ahantu mu cyanya inyamaswa zirishirizamo tugiye kuvumbura twarabirekuraga tugakuramo iganiro noneho imbwa igatangira ikavumbura inyamaswa. Noneho hari igihe iyo ari ku musozi inyamaswa zirishirizamo twabaga twanyanyagije nk'imitego kugira ngo ya mitego ize kudufasha yambwa nivumbura inyamaswa ikiruka mu cyabiri bwirukiremo ize kugwa kuko yagendaga ifite igihunga yajya ifite igihunga ikagwa mwa mutego. Uwo mutego wabaga ari umutego w'igisambi twasambitse n'ingi mubona minini iyo yagwagamo yambwa iyikurikiranye asanga ikuvundagurika ubwo tukaba tuyitsinze aho ngaho. Uyu nguyu wafataga ifumberi cyangwa ingurube igisaho kuko uyu ni munini ari iyi ngiyi ni ingurube igisaho ifumberi n'izindi nini z'urwara. Noneho izi ngizi nazo izi mubona izi ngizi nazo zategaga bwa bunyamaswa butoya bwanadusebyaga bita isiha. Wasaga umuntu agiye gukorerwa dosiye y'isiha ugasanga ahuye n'ibibazo cyane imbere y'umuryango imbere y'igihugu ubu nibwo bwicaga isiha. Ubwo ibi byose tukaba twabizanye ngo tubitange ku mugaragaro
ba nyakubahwa abayobozi n'aya mubona ni amacumu nayo ngira ngo muri make hari n'imigozi mubona iyi ngiyi udusipiri n'ibiki byose hari inyamaswa zabaga zimeze nk'inkware zo muri Nyungwe nizo twategeshaga. Ubwo ibi ngibi byose tukaba twemeye kubitanga nk'abantu baretse kubikoresha kugira ngo twereke umushinga cyangwa se leta ko twabivuyemo, tubitanze ku mugaragaro, turabirekuye. muri make amagambo aryoha asubiwemo. Nta muntu utazi ibyiza bya pariki dufite hano mu Rwanda. Ni bituzanira amadovize, bituma tubona n'imyambaro twambaye nimwo tuyikura, guhemba abakozi ba leta. Noneho murabizi no gukurira imvura tubona hano, urabona yaho ziri kugwa, tubikesha aya mashyamba. Noneho n'umwuka mwiza duhumeka muzi kuturuka mu mashyamba. Niyo mpamvu rero kuyangiriza aba ari bibi. Nta utazi neza ko hari inyamaswa nyinshi, tuvuge urugero nko mu birunga, nk'inyamaswa yitwa ingagi, muzi akamaro kayo, idufitiye n'akamaro gusumbya abacukura za zahabu. Ubwo rero niyo mpamvu nshimiye aba bantu bahoze mu mwuga w'ubuhigi kuba mubiretse ku mugaragaro, kuko bishobora kubashyira ahantu habi. Tuvuge nka hano muri Nyungwe turi, muzi ko iyo haduye yajemo bwa bundi, iyo ugenda ugiye guhiga hari igihe urashobora kugutandukanya na haduye ukaba wabigwamo kandi atari byiza, sibyo? Ubwo rero ndabashimiye, nta byinshi ndibabwire, byari byo ngibyo, murakoze. Munyemere nongere bashimire mwese muri rusange kuri uyu mwanya mwatugeneye wo kugira ngo tuganire. Uyu munsi wabaye, navuga ko wabaye umunsi w'impurirane kuko ni umunsi mpuzamahanga wo kwita ku mashyamba, ariko binahurirana ndetse n'igikorwa gikomeye cyo kugira ngo abantu bahoze ari ba rushimusi bangiza parike y'igihugu ya Nyungwe nabo batangiye ku mugaragaro bimwe mu bikorwa bakoreshaga bangiza ishyamba rya Nyungwe. Umva ko byabaye rero igikorwa cy'impurirane ariko ko kinumvikana. Tubanze tunashimire abayobozi ku nzego zose bagize ngo badufashije kugira ngo uyu munsi ubashe kugenda neza, ndetse n'abakozi ari ba rushimusi ni ijambo rikomeye, ni abantu bica inyamaswa mu buryo butemewe n'amategeko. Birashimishije rero iyo ubona abantu bari mu bikorwa bibi, bari bafite umutima mubi wo gutsemba urusobe rw'ibinyabuzima, cyane cyane inyamaswa, kuko dufitemo n'abarututizi. Nubwo mu byo twabonye uyu munsi batweretse imitego yicaga inyamaswa, ariko dufitemo n'abangizaga amashyamba mu buryo rusange. Kuba rero hari bamwe muri bo bafashe iya mbere bagahitamo kuva ibizimu bakagira umuntu, ni umusaruro mwiza werekana imbaraga zagiye zikoreshwa ku nzego zose, zakoreshejwe n'abayobozi ndetse n'abakozi bashinzwe kubungabunga amashyamba muri rusange ndetse n'abafatanyabikorwa. Ntabwo byoroshye kugira ngo ikigo nk'iki kibashe gukunda, aho umuntu wariye inyama y'ishyamba abasha kwizibukira nk'uku akavuga ko yihannye, akamaramaza burundu ndetse agatanga n'ibikoresho yakoreshaga. Iki ni ikimenyetso gikomeye kigaragaza ko kubungabunga pariki ya Nyungwe twese dufatanyije
byashoboka kandi tukabishimira rwose abafashe iya mbere. Nubwo dushima rero aba bavandimwe uyu munsi bagerageje kubikora bibumbiye mu makoperative anyuranye, dufitemo koperative mu murenge wa Kivu, tukagiramo na koperative mu murenge wa Kitabi mu kagari ka Shaba, bose bakaba bahuriye hano uyu munsi kugira ngo tubashe kwizihiza uyu munsi mpuzamahanga wo kubungabunga amashyamba. Ariko nubwo bikozwe turacyafite bagenzi bacu bagifite agatima karehareha. Abenshi muri hano mwarigishijwe, twagiye duhura mu bikorwa bitandukanye, murigishwa, murafashwa, murazinukwa burundu. Abarokore bavuga neza ngo baranamura burundu ku buryo ibyo byo kwangiza parike babikijijwe burundu. Ariko turacyafite n'abandi rero bagifite agatima karehareha, nubwo turi hano ukabona umuntu ari hano ariko akaguru kamwe kari Gahurizo akandi kari muri Nyungwe. Abo bantu turacyabafite, nabo tugomba gufatanya kugira ngo tubahindure. Twebwe twabaye ba nyambere uyu munsi rero dufite inshingano ikomeye yo kugira ngo abavandimwe bacu nabo tubigishe, dufatanye nabo kugira ngo nabo binjire mu umuryango mugari w'inshuti za Nyungwe. Ariko tukiri aho nagira ngo tubanze tunihe n'amashyi abafashe iya mbere kugira ngo binjire muri uyu muryango. Aba ni abakijijwe binjiye mu itorero rikomeye, benshi ngira ngo kugira ngo babigereho byagiye biba urugendo rutoroshye. Kubibabwira bati buriya nta wamenya, buriya wasanga bagira ngo batwegeranye ejo bazajye kudufunga baturyoza ibyo twangije, cyane cyane byo kwica inyamaswa. Ariko mwiboneye ku mugaragaro ko ntabwo ariko biri. Muri gahunda ngari yo kubungabunga amaparike y'u Rwanda harimo ubufatanye n'abaturage. Ubufatanye hagati ya parike n'abaturage n'izindi nzego nicyo twashyize imbere. Uyu ni umusaruro urimo kugenda ugaragara, turimo no kubashimira, bigaragaza ko ntabwo tugosorera mu cyacu. Ikindi nanone twakongera kuvugaho nuko iyi gahunda yo kubungabunga pariki ni gahunda y'igihugu, ni gahunda dufatanya twese, kuko kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima ni inshingano ya buri wese, haba umuturage ku rwego urwo ari rwo rwose, yaba umwana, yaba abadamu ndetse n'abantu bakuru, ni inshingano dufatanyije ndetse n'abayobozi. Hari benshi rero nk'uko twagiye tubivuga babifata nk'aho navuze ko amazi ntabwo akiri yayandi, kuko ingaruka zo kwangiza parike zirahari ku rwego rw'urusobe rw'ibinyabuzima muri rusange, kuko hari inyamaswa bagiye bababwira zagiye zikendera zinashyiraho burundu, byose bikozwe n'ibikorwa bya muntu. Harimo n'abagiye batanga ubuhamya uburyo bihishe inzovu zikazimira burundu muri pariki. Twari dufitemo n'imbogo nazo zarashize, byose bitewe n'ibikorwa bya muntu. Ibyo byose rero ni ingaruka mbi byagize ku rusobe rw'ibinyabuzima. Ariko no kwangiza parike bifite ingaruka no ku muntu ku giti cye. Murabizi abenshi itegeko ryo kubungabunga ibidukikije ryaravuguruwe rirakarishwa mu buryo bukomeye, aho ibihano byo kwangiza pariki, byo kwangiza urusobe rw'ibinyabuzima, umuntu ahanishwa igihano gikomeye kiri hejuru y'imyaka 5. Bikaba rero bibabaje igihe ubona umuntu azize kuba yishe ifumberi agakatirwa imyaka 7. Ibyo bigira ingaruka ku muryango byanze bikunze. Umuntu arasanzwe atunze umuryango akazira ikiro kimwe k'inyama, kandi yagombye korora n'urukwavu cyangwa inkoko cyangwa n'ibindi, akaba yabona icyaba cyabisimbura. Ibyo rero nagira ngo tubigarukeho ko izo ni ingaruka zigaragara ku muntu ku giti cye. Ariko afande yabivuze neza, navuga ko pariki ya Nyungwe irinzwe n'inzego z'umutekano, harimo abakozi ba pariki ndetse n'izindi nzego za leta. Ntabwo byoroshye kugutandukanya n'undi wari wese waba agiye mu bindi bitandukanye no kwica inyamaswa. Nabyo nubwo ari icyaha, ariko hari ibindi birenze ibyo. Kugutandukanya nawe biragoye, hari gushobora kugenda ukahasiga ubuzima. Ibyo tuganira hano turabibwira nk'abavandimwe, nk'inshuti. Ntitwifuza ko ari umuntu wagira ikibazo yishoye mu bikorwa bibi kandi yigishijwe agapfa kaburiwe n'iki. Nta mpongo turimo, tumenye ko
iyi parike ni iyacu, ifite akamaro, dufitiye akamaro gakomeye, kandi umusaruro uvuyemo turawusangira. Murabyibuka dufite gahunda yo gusaranganya umusaruro uva mu bukerarugendo n'abaturanyi b'amapariki. Buri mwaka tugira ibyo dusangira n'abaturanyi b'amapariki. Nahoze mbona ishuri rya Gahurizo hariya, mu myaka ishize twubatsemo ibyumba 2 by'amashuri kugira ngo abana babone aho bigira, ntibakurire muri ya ngeso yo umwana gukura agana ishyamba ajya gutemamo ibiti ajya kwiga kwica inyamaswa, ahubwo yiga ubundi bwenge nk'uko Ange yabivuze bwabasha kumufasha kwiteza imbere. Kubaka amashuri, kubaka amavuriro n'amasoko, ngira ngo isoko rya muri santere hariya ya Kajwangari ryatewe inkunga na RDB mu minsi mike rigiye gutangira. Icyo ni ibikorwa rero tuba tugomba no kwishimira. Hari ibikorwa by'abavumvu, koperative Kauki nayo iri mu bazaterwa inkunga ejo bundi muri umurenge wanyu wa Kivu. Ariko hari ibikorwa bizakorwa mu karere ka Nyaruguru byahawe n'amafaranga ubu ngubu, harimo kubaka ubuhunikiro bw'imyaka cyane cyane ibirayi bikunze kwera hano. Mu murenge wa Muganza tugiye kubaka ikusanyirizo rikomeye rifite miliyoni zirenga 40 kugira ngo umusaruro mubona utazajya bapfira ubusa. Ibyo byose rero tubabwira nuko biva byaturutse kuri iyi pariki. Iyi pariki yanyu ibungabunzwe neza, iyo mwabigizemo uruhare irakamwa, kandi igakamwayo ikamwa amadovize. Biratangiye no kugaragara, ntabwo twinjiye mu kamaro kagutse muri rusange, ariko nyiramaso yerekwa bite byinshi akirebera. Uwabareba uko meze hano, muri abantu beza rwose, mwakaravye, mukeye, mufite isuku, bigaragara ko ibi byose buriya aho mubikura, burya no kwambaye ikireza atamenye ko kera. Aya mafuresheri mufite, abagore beza, abagabo beza muri hano, abasore murakeye, wagira ngo muhora mwisiga ikimuri. Buriya ibi byose tujye tuzirikana ko ari ibanga ryo kuba duturanye na Nyungwe. Umva rero abantu batizimbye mu magambo kugira ngo tubashimire, dushimira abafashe iya mbere kugira ngo bitandukanye n'abagifite agatima karehare ko kwangiza pariki. Benshi bagiye banabivuga batari ko nigeze kubabwira nti kwangiza pariki mu biveho burundu, munabyihane. Abanyarwanda benshi ni abakirisitu, babyihane rwose, biba ngombwa no mu nsengero bajyeyo bajye babyihana, nkuko bihana ibindi byaha n'icyo kwangiza pariki, cyo kwica inyamaswa, cyo gukora ibikorwa bitemewe. Navyo abantu bajye bagenda babyihana. Mubyihane imbere ya padiri, mubyihane imbere ya pasiteri, ubimubwire agucikiru nkuko twihana ibindi byaha navyo bikorwa. Batari ko tugize imbere ya padiri byo atubwira ko ibyo byaha mu mategeko y'Imana ya yandi bitabamo. Babwira ko je nanjye ndi umukristo ukomeye kandi umwuka w'Imana wangezeho, ubundi pasiteri ushinzwe gukiza ibyaha bijyanye no kwangiza ibidukikije. Abafite ibibazo mujye muza barambureho ibiganza murakira muhumure. Abambere barabibonye uyu munsi ko babandi batinyaga kuza kwirega, kuza kuvuga ko bangizaga pariki, akabafasha mbere mubonye ibyo bakuyemo. Imubonye se iki ntago ari igihembo cy'uko aretse kwangiza pariki, kuko kwangiza pariki ni icyaha gihanwa. Iri ntago ari ishimwe ry'uko abiretse, ahubwo nuko tugira ngo dushyigikire umuntu wafashe iya mbere mu kwiteza imbere, kuko iyo wangije pariki urahanwa, ugahanwa n'amategeko, kandi ntabwo twinginga abantu ngo babivemo. Iyo wigishijwe ntiwumve hari ahantu ujya. Ibyo rero nagira ngo babwire nka pasiteri, noneho ibyo mategeko twabivuyemo. Umuntu wakumva afite ikibazo kijya no kwangiza pariki, ajya aza gucece gakeya, tumurambureho ibiganza akizwe, ariko azane n'imitego yakoreshaga twereke ko yabivuyemo. Nababwira iki? Ahasigaye muri abavandimwe, muri inshuti, ntabwo twifuza ko hari umuntu wahanwa azize kwangiza pariki. Nize kubita bose ubuhigi ntibwacitse se? Nibyo murabinyemereye? Bwacitse burundu hano? Nimwe rero ijisho rya Nyungwe, ni mwebwe muzajya mufata iya mbere. N'uwo nguwo mwabona wari yakishyamba udashaka gukizwa burundu, twamurambikaho ibiganza kugira ngo ajye guhanirwa mu magereza duteza ibibazo. Umva rero nagira ngo tunasoze ijambo twari dufite ryari ngiryo yo kubabwira ko mu kubungabunga pariki twifuza ko habaho ubufatanye n'abaturage. Ntabwo umugari yabera hose icyarimwe.
abenshi turi hano tuba turi abakozi dukora rimwe na rimwe tukagenda, ariko akamaro ka pariki ni mwebwe kambere kageraho. Iyo uhinga ukeza, iyo uhumeka umwuka mwiza umeze gutya, niwe wa mbere bigeraho. Ariko nanone ntabwo twakemera ko umuntu umwe yavutsa, nubwo avumwe agatukisha benshi, ariko nta nubwo tumwemera. Hari igihe atazihanganirwa, rero tugira ngo namwe mudufashe hatazagira n'umuntu wahura n'ibibazo cyangwa wabera abandi umuzigo by'uko atarigishwa. Bibiliya nziza irahari, ijambo ry'Imana rirahari, kandi naryo ritubwira ko n'ibidukikije nabyo tugomba kwibungabunga. Asigaye murakoze rero, nk'uko mwatwakiriye hano mu biganiro byiza mwaduhaye, tuzajya duhora tuzirikana ko ibi byose tubikesha kuba dutuye ahantu heza. Turinubira ibyondo biri hano, imvura iki, ariko hari n'abandi bashobora kuba bakeneye imvura batabashije kuyibona. Ije nahoze mbabwira rero ko mujye mwishimira kuba muturanye n'iyi pariki, kandi mu baturage beza dushima umunsi ku wundi. Hakabaho pariki ya Nyungwe, harakabaho n'abaturanyi bayo. Imana ibahe umugisha, murakoze cyane. Iyo wateye intambwe ntabwo usubira inyuma, ahubwo ugomba gushimangira ya ntambwe wateye. Icyo rero binashatse kuvuga ni ukuvuga avuze ikintu gikomeye, yuko buri muntu wese agomba kuba ijisho rya mugenzi we. Ni nayo mpamvu rero ayo mudugudu ukora kuri parike abashimiwe kubera intambwe nziza mwateye, yababonye, arabazi. Byazaba ikibazo tubonye muri report cyangwa se muri raporo abantu bagenda batanga hagarutsemo ba bandi. Mu yandi magambo, icyo gihe nk'uko n'umuyobozi muri ADB yahoze abivuga, n'ubundi hari amategeko n'ubundi ahana abangiza urusobe rw'inyabuzima. Ariko nanone kubera ko leta y'u Rwanda ari leta nziza cyane ishaka umuturage atera imbere, iyo umuntu yihannye akemera icyaha akirega arababarirwa. Ari no mpamvu iterambere rigomba gushimangirwa ku bantu bagira umutima uciye bugufi. Rero icyo nshaka kugira ngo mubwire, kuko yaravuze yuko hari abantu bahembwe bagiye bakora ibikorwa byo kubungabunga inyamaswa, najya nkwizeze yuko ni gahunda izakomeza. Kandi muranakoze kuba munavuze, vuga no kwivugira ni byiza, ni n'umuco dushaka kugira ngo dutoze abantu bajya babasha no kuvuga, ndetse rwose icyo tunifuza no gushimangira yuko abantu bagomba kuvuga ukuri nk'uko kuri mu mitima yabo. Ni no mpamvu rero tuzakomeza, kandi nawe tuzakugeraho. Biranashimishije kuba mbimenye na binose n'ahantu hazabaho gahunda yo kugira ngo icyo gikorwa cyiza n'ubundi kufatanya na RDP n'ubundi yagira ikintu gikorwa, tunashimira yuko hari cyiza mwakoze. Ariko nanone munakomeza rero, ndabizi hano mu karere ka Nyaruguru hari n'izindi nyamaswa zijya ziza zitwa imbwebwe zikaza zikangiriza abantu. Aho icyo twifuza nuko hazajya haba n'ubutabazi ku nyamaswa. Ko mu minsi ishize mu kiganiro twaze dutanga kuri televiziyo y'u Rwanda, twagaragaje yuko mu by'ukuri nta muntu n'umwe ufite icyangombwa cy'ubutaka. Namwe mwa baturage mwe mutuye aha ngaha ba Nyaruguru, ibyangombwa by'ubutaka aho mutuye n'ubundi haho zatuye inyamaswa. Aho kubera ko umuntu azi ubwenge yaraje aratema ahantu h'inyamaswa, arangije aniyandikishaho n'ubutaka. None inyamaswa ije muri Nyaruguru ije kureba aho basekuruza babaga, mwebwe bamwe murayifata mukayica, kandi inyamaswa ikaba irarenganye. Rero ibyangombwa by'ubutaka mwabivanye he mwe? Ko ubutaka mu busangiye n'inyamaswa zo muri Nyungwe. Amazina yanjye nitwa CIP Jean Marie Tuyisabe, nkaba ndi komanda ya sitasiyo ya polisi ya Kivu. Mwari muzi ko Kivu ku murenge haje sitasiyo ya polisi? Mwarabimenye byo? Byo mwarabimenye ntabwo mwabimenye. Bakihagera mwabimenye. Abantu bose baravuga ngo turashize. Ngo turashize, ngo batuzaniye abapolisi ngo kudufunga. Ntabwo ari byo. Harimo n'abandi bantu bagiye bijujuta ngo abapolisi ngo baje ngo Kivu ngo haje abapolisi ngo bure ngo badufunga. Ntabwo misiyo yazanye abapolisi hariya ari ugufunga abaturage. Siko bimeze. Ahubwo ni ukugira ngo dufatanye. Ni ukugira ngo tubegere, dufatanye guteza imbere umurenge wacu wa Kivu n'igihugu cyacu muri rusange. Turwanya ibyaha. Byo turwanya ikintu icyo ari cyo cyose kibangamira ituze ry'umuturage. Icyo cyatuzanye aha ngaha. Ngo dufatanye ubu nk'uko umuyobozi wa Biyokora yavugaga, umuturage umunyantege nke tumuzahure tugere aho tumugeze dufatanyije natwe, sibyo? Haba ku mutekano, haba ku mibereho myiza y'abaturage, n'ibindi byose byateza umuturage imbere.
icyo cyatuzanye aha ngaha ntabwo twazanywe hano nko gufunga abaturage cyangwa kubangamira abaturage, ariko umuntu uzanyuranye n'ibyo mbabwiye ashaka kugira ngo umuturage akomeze abangamirwe cyangwa se umutekano w'abaturage, ituzo ry'umuturage uvangamiye ituzo ry'umuturage wowe tuzamufunga, sibyo? Ariko udafite ikosa, udafite icyaha, uri mu nzira y'iterambere, aho uwo nguwo tuzafatanya. Biri kumvikana? Ubwo icyo mbasaba ni ubufatanye kugira ngo abo ngabo bashaka kugira ngo dusubire inyuma nabo tubabangamire. Abo bahigi yavugaga, abo bahigi b'iterambere tubabangamire natwe, sibyo? Muzadufasha nako tuzafatanya. Ni ugufatanya, ntabwo muzadufasha natwe tubafasha, ni ugufatanya. Ubwo rero ndashimira bwa mbere na mbere, ndashimira abafatanyabikorwa ko nabita nshimira ubuyobozi bwa Biokoro n'abo bafatanya badahwema gufasha ubuyobozi bw'igihugu cyacu, inzego z'igihugu cyacu mu iterambere ry'umuturage. Ibi ngibi umuhango wabereye aha ngaha nta kindi bigamije, ni ukugira ngo umuturage agire aho ava agire aho agera. Siko bimeze? Urumva atari abantu bakwiye amashyi? Nimunize amashyi tuyabashe. Muri rusange rero nta byinshi ndibuvuge kuko ibyinshi byavuzwe, ariko mbanza no kubiseguraho kuko nje ntinze kubera hari izindi nshingano twari twagiyemo bituma ntererwa, ariko naho mpagereye nsanze ibyo mwaganiriye byose ni ibintu by'ingirakamaro kandi ni ibintu twese uko turi aha ngaha tutabisize aha ngaha turi hano buri muntu akabigira ibye, byazatugirira akamaro, bikagirira akamaro n'igihugu cyacu muri rusange, sibyo? Hari abaturage borojwe amatungo, hari ibyo nsanze ababwira bijyanye na buruse, bijyanye n'ibikorwa byose birimo biza aha ngaha n'ibindi musanga muhabwa, byose mubihabwa kubera yuko ni ukugira ngo dufate neza uyu mutungo kamere wacu, dufate neza iyi parike yacu ya Nyungwe, sibyo? Ariko rero birababaje nkuko abikomojeho, birababaje kubona umuturage w'u Rwanda utari umunyamahanga wenda avuga ngo iki gihugu si icye, wenda ngo iki gihugu wenda ngo kirimo nk'intizanyo cyangwa nk'umumerceneri, nk'umucancuro, sibyo? Wenda ngo azasubira aho yavuye. Ni umunyarwanda, ni umunyakivu, ni umunyagahurizo, sibyo? Ugasanga niwe ugira uruhare mu kugira ngo ibikorwa remezo byangirike, niwe ugira uruhare mu kugira ngo asenye ibyagezweho. Mwumva bitababaje? Mwumva bitababaje? Ugasanga ikiraro nk'uko ikiraro cyubatswe gihenze leta cyangwa se gihenze abafatanyabikorwa, cyangwa se ugasanga ibikorwa remezo bitandukanye. Uzi yuko uvuze ikiraro, uzi yuko hano twasanze muzi ikibazo cy'amazi tugira, koko amazi burya ni ingenzi mu buzima. Banavuga ko amazi ari ubuzima, nako si nabyo. Amazi ni ubuzima. Umuntu adafite amazi cyangwa se ikiremwa kidafite amazi kimenya ko cyagira ubuzima. Aho ugasanga hariho imishinga yo kuzana amazi mu baturage, ukuntu amazi ahenda, kugeza amatiyo, gukurura ukuntu bihenda, ukuntu bitwara amafaranga menshi y'akayabo. Ugasanga bazanye amazi, bagira za robine, muzi hahandi babyita ngo iki, bya bisima biba bikingirije biriho, bakita ngo ibigega, ari ibisima chambre de vin. None ugasanga ka kuma bafungishaho, ugasanga abaturage baragafashe bagakuraho cya cyuma kiba gikingirije kitwikiriye ikibeto, ugasanga bagikuyeho, bagafata za robine bagakuraho, bakatwara, bakangiza. Kandi uzi ngo babijyana hehe? Babijyana kugurisha hano mu Njamani. Mu Njamani muri kubyumva mwese? Njamani baguha angahe mu Njamani? Ikiro ni nka 20 cyangwa 50. Ugasanga ikintu gifite agaciro k'ibihumbi nka 500 kijyanye mu Njamani baguhaye igihumbi.
kandi cyari gifitiye akamaro abaturage nk'igihumbi cyangwa 500 b'umurenge wose. Ugasanga wowe umwe wangije ibikorwa remezo byari kuzagira akamaro abaturage nk'ibihumbi 5. Urumva ibyo bintu ari byo? Abantu rero nibo babahigi yavugaga, babahigi biterambere, abantu tugomba kubarwanya. Kandi ibintu buri muntu akaba ijisho rya mugenzi we, ko ibyo bintu bigomba gucika, bigomba guhagarara. Ntitube ba ntibindeba. Hari abaturage bigira ba ntibindeba. Ukabura ahangaha mu kagari ka Gahurizo, ngo ntibindeba. Ngo bireba mu mudugudu. Ngo nimba n'ikintu igikorwa kibi kirimo gukorwa, ngo ntago nzabivuga bitanturukaho. Twabaye tuba abantu bitanturukaho. Nikoye mbibarize ubu buri muntu wese urahangaha ko yakabaye bitanturukaho. Wabona igikorwa kibi kirimo gukorwa kibangamiye iterambere ry'umuturage, kibangamiye umutekano w'igihugu, ngo bitanturukaho. Abo bantu uyu turongeye nanone tubisubiyemo ko bibujijwe kandi uzongera gufatirwamo ntago bizamugwa neza. Murakoze.